cyanjye yego twicajwe hano no kugira ngo dusabe imbabazi abanyarwanda bose muri rusange ndetse cyane cyane by'umwihariko umuryango wa ARG yego tubasabye imbabazi kubw'ikiganiro twakoze tutashishoje ndetse tudafite namakuru ahagije yego no kuvuga ngo nyuma yuko dukoze ikiganiro natwe twarabibonye ko twakoze ikosa yego tubona yuko na kimwe namwe mu magambo twavuze yakoreshejwe na biriya yego ntago byadushimishije yego ndetse kuba bitaradushimishije turi banyira ubwite bwo kubivuga birumvikana ko mwebweho byarababaje cyane buri muntu wese wababajwe n'ikiganiro nakoze namagambo navuze tubasabye imbabazi twivuye inyuma ko bitazongera by'umwihariko ARG umuryango wa ARG turasaba imbabazi ku giti cyanjye wenda nabandi baraza kubivuga kubw'amagambo atari meza amwe namwe twagiye dukoresha tutashishoje tutasobanukiwe ndetse tudafite namakuru neza kwebwe ntago twizeye neza ko imbabazi tuzikwiye nicyo nshatse kuvuga ariko kuko tuzi ko umutima w'urukundo murawufite umutima w'imbabazi murawugira ubumuntu murawugendana twizeye neza ko mwatubabarira ariko ku giti cyacu twe tuzi neza ko ibyo twakoze ni bibi cyane njyewe ndasaba imbabazi abanyarwanda bose bagizweho ingaruka n'ikiganiro twakoze by'umwihariko umuryango wa ARG yego njyewe ndasaba imbabazi cyane kuko numvishe umuryango wa ARG njyewe nabyumvishe nabi sinabisobanukirwa aribwo navugaga biriya mbasabye imbabazi rwose mbikuye ku mutima yuko ibyo nakoze bitazongera njyewe ARG nayibayemo uko nari nabyumvishe bari kubifata ntago ariko bimeze ntago wigeze ushishoza ntago nigeze nshishoza pe ariyo mpamvu nicanga mbasaba imbabazi yego ARG kuba narayibayemo yego nababwiye ko habagamo ibice bitatu yego habagamo umunyamuryango shingiro ariwe mwana warihirwaga na Farije yego hakabamo umunyamuryango w'umuyoboke ariwe mwana utarihirwa na Farije yego hakabamo n'umunyamuryango w'umunyacyubahiro harimo abadirekiteri abaprofeseri nabandi muri rusange yego ubwo rero nkaba njyewe narabyumvishe nabi nkaza kuri kamera nkabivuga uko bitari ni ukuri mbasabye imbabazi kandi cyane mu buzima bwanjye no muri kamere yanjye nkunda igihugu cyanjye yego kubera yuko ndi umunyarwanda yego kandi igihugu cyanjye kimaye amahoro yego nagikuriyemo nakivukiyemo yego naboneyemo amahoro ntago ntekereza yuko kuba mwaratekereje ibyo ngibyo kwenda kubwa ikiganiro cyasohotse yego ntago ndi umwe mu bashobora na rimwe icyo bama cyose yego nanabamare impungenge icyakurwa cyose icyo bama cyose ntago njyewe ndi umwe mu bana bakishyurwa kugira ngo bagambanire igihugu cyanjye mbamare impungenge rero ni muhumure mutuze mwumve mutuje nta kibazo habayeho kudasobanukirwa habaho kudashishoza ARG yahozeho n'ubu niyi hari ARG nayibayemo yego nzi ibikorwa byayo byiza yego byinshi yego nta gikorwa cyayo kibi nzi yego kuba byaragenze kuriya suko twari tugambiriye ikibi yego ahubwo bamwe mubo tutifuzaga ko bakoresha na rimwe mu ijambo ryacu yego ni biriya byondi njye niko nabyita yego kubera yuko umuntu utankundira igihugu yego nta n'izina namubonera yego namwita ikintu sinamwita umuntu kuko bya bigarasha bishaka kubiba amacakubiri mu bana batoya byirirwa bikoresha social media dore ko byanagerageje gushaka gukoresha kimwe mu biganiro twakoze kagerageza kugikoresha nabi uyu munsi mamya neza nashidikanya yuko hari ubutumwa twakagombye kugenera izo ngegera ibyo bigarasha sibyo kugira ngo binasobanukirwe yuko
turiho mu gihugu cyacu tubayeho neza byaragiye birangara kubera ko byagize ubwoba bwo kuba ahantu heza ahubwo bigira umutima wo kujya kubaho ahantu habi byihishe bitagira serivisi n'imwe bibona nziza tuzibonera ku gihe mamenya neza ko hari bumwe mu butumwa dushobora kubagenera nabonye harimo abasore nabonye harimo abasaza nabonye harimo abacecuru mamenya ko hari ubutumwa dushobora kubagenera ngiye ikintu navuga kuri uyu muntu birababaje gukura ugakurira ubusa ugasaza ugasazira ubusa birababaje kubona umuntu uzu Rwanda rwa kera akababona n'urwubu ari we wa mbere utera intambwe kujya kuruvuga nabi birababaje Rwanda rwa kera dufite aho twavuye dufite naho tugeze tuzi naho dushaka kugera imbere hacu sinzi impamvu rero umusaza nk'uyu ufite imvi mu mutwe umutwe we watandukanye n'ubwongo birababaje cyane uno kuvuga ngo umutwe we wakoze divorce n'ubwongo kuko yaba afite ubwongo mu mutwe we bitaratandukanye yakabaye atekereza neza impamvu ubona gutya nisi gutuvuta tukamfata nuko turi mu Rwanda rwiza ntago wabona umwanya wo kwisiga utariye ntiwabona umwanya wo kwisiga udafite umutekano ntiwabona umwanya wo kwisiga udafite ubuyobozi bwiza niyo mpamvu rero iki kigarasha ni benshi Hallo bita ngo ni Pascal Nizeyimana na Feliste Mwemayire. Ndahera kuri aka kana kumugirigiri ngo ni mugire ne TV. Aka kana aka kantu. Bakana we koko igihugeze mu hari cyo gushira amaboko hamwe nabandi mugakorera igihugu cyababyaye. Hari cyo kujya hari ukavuga ibyiza by'igihugu cyawe. Hari cyo gushakisha imibereho koko n'ubundi kugira ngo utere imbere. Ubi igihugeze mu nicyo gufata ubucucu n'uburofa bwose n'urwangano no kubi bibi no gutesha agaciro igihugu cyakubyaye. Ntabwo ushobora kwicara ugatekereza ati igihugu cyarambyaye. Hari impamvu mama yambyariye mu gihugu cy'u Rwanda. Hari impamvu nisuka umunyarwanda. Reka mbe proud yabyo. Kandi nimba proud. Uvuge n'ibyiza by'igihugu cyawe. Hari impamvu igihugu cyawe wakivukiyemo. Umuyaga nuze ngo ukujyane. Wari uruhinja urakuru ubaho ungana uko nguko. Imana wagize ikakurindira Rwanda nuko mu Rwanda hari umutekano ubwo amahirwe wagize yo kuba ugihumeka amahirwe wagize yo kuba waravutse ukabaho amahirwe uko wagize ugakuraho kugira ukuri rukuraho kugira ukure ukorera ibyiza igihugu cyawe ibukora n'Imana ntibikunda kuko ngo yirirwa handi gatahi Rwanda hari impamvu ari hitaho uri gusebya igihugu imana itahamu yirirwa handi gatahi Rwanda uzi impamvu ari hitaha buriya igihugu kitarimo amahoro yakirirwamo sibyo yakirirwamo ariko ntiyakiraramo nongeye kubaha ikaze mwebwe tubana umunsi ku munsi hano kuri Ranger Ryan TV uyu wumva kuri microphone ni Ranger mazina nyakuri ni uza mwana Christian nkwifuriza kugira ibihe byiza aho udukurikiye mu mande zisi yose Jessica nizere ko umeze neza nizere ko ushima Imana so ni nawe nizere ko umeze neza kandi kuri amahoro Jessica Meze gute? Meze neza ndashima Imana ndakomeye ndamahoro. Umeze neza urashima Imana urakomeye kandi uramahoro. So ni wowe umeze gute? Meze neza ndashima Imana rwose mfite amahoro asesuye. Yego. Ngira ngo rero by'umwihariko impamvu dufashe uyu mwanya kugira ngo dukore kino kiganiro no kugira ngo by'umwihariko tuze kubasha gusabiramo imbabazi kubwa ikiganiro duherutse gutambutsa hatabayeho gushishoza ndetse no kudasobanukirwa by'umwihariko tukaza kugenda tubigarukaho dusaba imbabazi muri rusange abanyarwanda by'umwihariko umuryango wa ARG Jessica reka muhikaze urumye mu bantu video zawe za trendinze by'umwihariko zigakoreshwa n'abarwanya ubutegetsi bwacu bw'igihugu kandi bwiza budutoza kuba umuntu umwe ibyo rero twebwe nk'abanyarwanda twebwe nk'urubyiruko ntabwo byigeze bidushimisha mbere na mbere tukaba twagira ngo dusaba imbabazi muri rusange abanyarwanda Jessica
kamu hikazi murakoze cyane mbere na mbere nkuko ubivuze nanjye ndunga muryo uvuze yego twicaye kuri kamera za Ranger Lion TV ngiye ku giti cyanjye yego twicajwe hano no kugira ngo dusabe imbabazi abanyarwanda bose muri rusange ndetse cyane cyane by'umwihariko umuryango wa ARG yego tubasabye imbabazi kubwo ikiganiro twakoze tutashishoje ndetse tudafite namakuru ahagije yego ni ukuvuga ngo nyuma yuko dukoze ikiganiro natwe twarabibonye ko twakoze ikosa yego tubona yuko na kimwe namwe mu magambo twavuze yakoreshejwe nabiriya yego ntago byadushimishije yego ndetse kuba bitaradushimishije turi banyira ubwite bwo kubivuga birumvikana ko mwebweho byarababaje cyane buri muntu wese wababajwe n'ikiganiro nakoze namagambo navuze akababazwa cyangwa se bikamutera ibindi bibazo tubasabye imbabazi twivuye inyuma ko bitazongera ikindi cyane cyane ariko nko nabivuze by'umwihariko ARG umuryango wa ARG turasaba imbabazi ku giti cyanjye wenda nabandi baraza kubivuga kubwa magambo atari meza mwe namwe twagiye dukoresha tutashishoje tutasobanukiwe ndetse tudafite namakuru neza yego wenda ngira ngo abandi bo baraza kwivugira ntago ndivugire buri muntu hano ngira ngo nasaba Sony nawe agasaba imbabazi kuko hari bamwe batabyakiriye neza kandi harabo byakomerekeje hari abanyarwanda byababaje hari uriya muryango muri rusange usanzwe gukora ibikorwa byiza batabyakiriye neza yego kandi koko ibaze twebwe ubwacu nimba natwe twarabibonye tukavuga kuti ibintu twakoze si byiza by'umwihariko bikifashishwa n'inyangarwanda azishaka gutembagaza ubutegetsi bw'igihugu cyangwa se zishaka kubiba imbuto mbi mu rubyiruko rw'u Rwanda natwe turi abanyarwanda nabo ibyo bintu dushobora kubyishimira dushobora kubyifuza kuko amwe mu mateka yaranze igihugu turayazi so nireka ngusabe rero nawe ugire icyo uvuga murakoze njyewe ndasaba imbabazi abanyarwanda bose by'umwihariko umuryango wa ARG yego njyewe ndasaba imbabazi cyane kuko numvishe umuryango wa ARG njyewe nabyumvishe nabi sinabisobanukirwa aribwo navugaga biriya mbasabye imbabazi rwose mbikuye ku mutima yuko ibyo nakoze bitazongera njyewe ARG nayibayemo uko nari nabyumvishe bari kubifata ntago ariko bimeze ntago wigeze ushishoza ntago nigeze nshishoza pe ariyo mpamvu nicanga mbasaba imbabazi yego ARG kuba narayibayemo yego nababwiye ko habagamo ibice bitatu habagamo ibice bitatu yego habagamo nyamuryango shingiro ariwe mwana warihirwaga na Farije yego hakabamo umunyamuryango w'umuyoboke ariwe mwana utarihirwa na Farije yego hakabamo n'umunyamuryango w'umunyacyubahiro harimo abadirekteri abaprofeseri n'abandi muri rusange yego ubwo rero nkaba njyewe narabyumvishe nabi nkaza kuri kamera nkabivuga uko bitari ni ukuri mbasabye imbabazi kandi cyane ikintu uko nari mbyiteze ntago ariko byagenze nkaba ndi kugayana bari na ziriya nyangarwanda zakoresheje amajwi yanjye bagafata ibyo navuze bakajya babikora uko ntabishakaga yego nuko raho ngo rwose mbasabye imbabazi rwose dukomeje gusaba imbabazi muri rusange by'umwihariko ni social media yabitangaje ikomeje gusaba imbabazi si ibyo gusa kandi hari bamwe mu bagiye bibaza kuba wenda twarakoresheje ijambo club ibyo nabyo reka tongeye tubisabire imbabazi nanjye ndasaba imbabazi ARG si club ARG ni umuryango ibyo nabyo tubisabire imbabazi kandi imbabazi zacu zivuye ku mutima
twizere ko turi buze kuzihabwa. Jessica, si ibyo gusa kandi hari bamwe bashobora kuba baragufashe mu yindi sura itandukanye nuko bari basanzwe bakuzi mu biganiro bindi bigenda bitambuka, batekereza ko wenda waba warahawe amafaranga n'inyangarwanda kugira ngo wenda utangaze biriya. Icyo nacyo nifuza ko wagishyiraho umucyo, byaba byiza cyane. Murakoze cyane. Icyo ndi buvuge aho ngaho, mu buzima bwanjye no muri kamere yanjye, nkunda igihugu cyanjye. Yego. Kubera yuko ndi umunyarwanda. Yego. Kandi igihugu cyanjye kimaye amahoro. Yego. Nagikuriyemo, nakivukiyemo. Yego. Naboneyemo amahoro. Ntago ntekereza yuko kuba mwaratekereje ibyo ngibyo kwenda kubwa ikiganiro cyasohotse. Yego. Ntago ndumwe mu bashobora narimwe icyo bama cyose. Yego. Nanabamare impungenge. Yego. Icyakurwa cyose icyo bama cyose. Ntago njyewe ndumwe mu bana bakishyurwa kugira ngo bagambanire igihugu cyanjye. Yego. Sinzi uko nabisobanura. Ariko abo babivuze. Yego. Ntekereza neza ko akami ka muntu n'umutima we. Yego. Kandi ntago nsanzwe mbarizwa muri ibyo bikorwa, nta n'ikimenyetso kindi mufite cyerekana yuko mba muri ibyo bikorwa. Yego. Kubitekereza mufite uburenganzira bwo kubitekereza, ariko siko biri. Yego. Njyewe sinagambanira igihugu cyanjye. Kubera yuko uninjiye neza mu byanjye, wasanga ndi umuntu udashobora kubarizwa muri icyo kintu. Yego. Mbamari mu ngenge rero ni muhumure, mutuze, mwumve mutuje nta kibazo. Habayeho kudasobanukirwa, habaho kudashishoza. ARG yahozeho, n'ubu ni yihari. ARG nayibayemo. Yego. Nzi ibikorwa byayo byiza. Yego. Byinshi. Yego. Nta gikorwa cyayo kibi nzi. Yego. Kuba byaragenze kuriya suko twari tugambiriye ikibi. Yeah. Ahubwo bamwe mubo tutifuzaga ko bakoresha na rimwe mu ijambo ryacu. Yego. Yeah. Ni biriya byo ndi nje niko nabyita. Yego. Yeah. Kubera yuko umuntu utankundira igihugu. Yego. Yeah. Nta n'izina namubonera. Yego. Yeah. Namwita ikintu sinamwita umuntu, kuko umuntu wese usa naho ari ku ruhande ntariho. Ntabwo umuntu twahuriza ku kintu kimwe. Yego. Nta nubwo twahurira mu kintu runaka. Yego. Hari benshi nyine babifasha uko kubasobanurira ko uwo atari njye. Uwo ntago ari njye. Uwo si njye. Uwo si njye. Sinawe nahoze ndiwe. Sinzigera mba n'umwe muri abo bantu bakishyurwa ngo bakore ibyo bintu. Yego. Kuko niba mubizi neza, ibiganiro byinshi nkora muri ibiganiro biganisha kukuba nasigasira igihugu cyanjye n'abakirimo. Yeah. Dukora ibiganiro byo kubaka igihugu. Yeah. Ntabwo twigeze na rimwe dukora ibiganiro byo gusenya igihugu. Icyabaye rero mutubabarire, tubasabye imbabazi zivuye mutima abanyarwanda bose, cyane cyane umuryango wa ARG. Yego. Ntekibayeho, ntekereza nikosa. Yego. Sabye rero imbabazi. Ni muri urwo rwego twese uko turi batatu twongiye guhurira aha ngaha. Jessica, nanone uyu munsi mamya neza ko hari isomo cyangwa se hari n'ikindi tuba tugomba guhita dufata umwanya tukigisha bya byondi bya bigarasha bishaka kubiba amacakubiri mu bana batoya, byirirwa bikoresha social media, dore ko byanagerageje gushaka gukoresha kimwe mu biganiro twakoze kagerageza kugikoresha nabi. Uyu munsi mamya neza nashidikanya yuko hari ubutumwa twakagombye kugenera izo ngegera, ibyo bigarasha, sibyo, kugira ngo binasobanukirwe yuko turiho mu gihugu cyacu, tubayeho neza, byaragiye birangara, kubera ko byagize ubwoba bwo kuba ahantu heza, ahubwo bigira umutima wo kujya kubaho ahantu habi byihishe, bitagira serivisi n'imwe bibona nziza, tuzibonera ku gihe. Mamenya neza ko
hari bumwe mu butumwa dushobora kubagenera nabonye harimo abasore nabonye harimo abasaza nabonye harimo abacecuru mamya ko hari ubutumwa dushobora kubagenera nje kintu ndi bugenera abo bantu birababaje kubona umusaza birababaje kubona umusore cyangwa umugore ushobora gukura ijambo mu kanwa ke ashaka kurwanya iwabo yego ndagira ngo mbwira abo bantu nabonye mwaravuze byinshi munahimba n'ibidahari yewe mushaka no gusesengura ibintu bitari byo mu buryo butari bwo yego ndagira ngo mbabwire mu ijambo ryanjye nkuko nabyivugiye nanone igihugu cyacu ubuyobozi dufite turabwizeye kandi burashoboye yego ubizi saha tuvugana umutekano uri mu Rwanda uboneka haki yego dufite umutekano dufite ubuyobozi bwiza ndetse ikiyongereyeho turabagaya cyane yego turabagaya nta n'izina twababonera kubera yuko muragayitse muri inkunda mugayo yego kubona muhunga iwanyu mutaburiye y'amahoro mutaburiye y'ibyo kurya mutaburiye yo ibitotsi mwebwe ubwanyu mugahuruduka mugatumuka mukagiye bigwa mwarangiza mukifuza gukoresha akabonetse kose ako mutoraguye kose kugira mudusebereze igihugu njyewe ndi umwana w'imyaka 22 ndabisubiramo mu myaka 22 maze mfite amahoro dufite umutekano yego ndetse ikiyongereyeho kirenze ibyo byose dutozwa kugira ubumwe yego niyo mpamvu mubona twicaye ahangaha ikindi dutozwa uburere niyo mpamvu mubona twicaye ahangaha abanyarwanda dufite ubumwe dufite uburezi bwiza dufite ubuyobozi bwiza dufite indangagaciro nk'abanyarwanda ikiyongereyeho dufite umutekano sinshobora kumva ukuntu wowe rero cyondi kigarasha ushobora kujya hariya ushesha kanguye umusore umugore aho kugira ngo abe uwa mbere mu kuvu ese iyo urebye aho u Rwanda rugeze iyo urebye ibyo twigejejeho iyo namwe ubwanyu murabizi ko dufite amahoro dufite n'umutekano ahubwo kamere yanyu yabazunze niyo mudashobora gufata ngo murwanye muri mwebwe mwumve yuko mugomba kwicara mugahurutura mugahurutura ntandero ntaki mukumve ko muri uzarebe ko hari umwana uri mu gihugu uvugana indero nkeya akavuga amagambo mabi asenya igihugu akavuga amagambo mabi asebye igihugu yego ntago bishoboka kuko azi icyo akiriramo azi umutekano agifitiyemo ubizi saha umunyarwanda aragenda saa sita z'ijoro akagera mu nzu izi saha umunyarwanda ajya mu nzu akaryama dufite amahoro dufite umutekano ndabisubiramo umutekano wacu uri ku rugero rwiza cyane amahoro dufite ari ku rugero rwiza cyane ubumwe dutozwa buri munsi ubumwe n'umwana w'imyaka 3 azamuka azi ikintu bita ubumwe yego urukundo gushyira hamwe umutekano isuku yiraturanga buri munsi none mbere na mbere urajya gusebya u Rwanda rufite isuku rufite umutekano wowe ahuri ntabwo inyegamburiro ahuri no muri wowe n'isuku kwikorera isuku muri wowe zarakunaniye ariko utegereje bamwe mu bantu bavuga rikagenda ngo bari gukura akantu mwakisubiyeho rero buriya mwakisubiyeho mwabitekerejeho mukisubiraho mugatekereza mukavuga tuti hariya ni iwacu kuko byagenda kose ni iwacu yego hano turi si iwacu yego abana batoya ukumva ngo umwana mutoya w'imyaka 30 yishyuwe kugira ngo agende avuga ibyo gusara se bakwishyura amafaranga angahe yego cyo kugira ngo ugurishe igihugu cyawe ibi byarabaye ariko bidusigira n'isomo yego byarabaye biratwigisha byarabaye turasobanukirwa burya ikosa uzaryigiremo twarasobanukiwe twaramenye amahoro natwe ubwacu turabibona kahari ubuyobozi bwiza natwe ubwacu turabibona ko buhari ariko abantu uvuza akantu gato bahise bakuririra we stop muhagarare mukuremo ibyondi by'ibitekerezo bibi biri mu mutwe wanyu ibitekerezo by'ibigarasha bibahindura namwe ibigarasha mubikure muri mwe kuko ntago ari byiza nanaho bibaganisha ejo n'ejo bundi buriya hari ikintu nigiye aha hari igihe tuvuga amagambo tutabasha gusubiza inyuma yego nawe uri kuvuga amagambo arwanya iwanyu ariko
utabasha gusubiza inyuma ejo nejo mundu uzakenera urwakubyaye yego kandi urwakubyaye rwaguha icyo ahuri hataguha yego nihi wanyu wari bwabona umwana ujya gusebyi waba tabuze cyarya tabuze cyangwa tabuze amahoro tabuze uburyamo hari umwana usebyi wanyu ibyo babyita kuba inkunda mugayo babita abana bibirara mufite ubugoryi yego mufite ubucucu bwinshi mu mutwe wanyu iyo mutabona mwe ni munakabakaba cyangwa ngo mwinukirize umunyarwanda izaha yambaye inkweto umunyarwanda izaha yamenye kwisiga uyu munsi arisiga tuvuta tukamufata uyu munsi arambara akaberwa akagenda nijoro nta wamuteze ngo mukubite n'umuteze n'uwo batezaga kubitwa ngo warabihanirwa kuko dufite ubuyobozi bwiza ariko wowe ubundi se wamenye gute ibyiza by'iwanyu utahazi utahagera ngo uhasuru hamenye yego ariko niba utanahageze ngo ubimenye ubyibonere reba bariyo barasute baragenda ute uravugana n'umuntu uri mu Rwanda imyaka 5 igashira atakubwiye ngo byagenze gutya atakubwiye ati byagenze uko ntago wumva yuko wowe afite amahoro n'umutekano aho urubibona kangahe ni hahora induru buri munsi izo nduru harizo wumve wacu ahubwo mushakira amakosa ahantu hose agatoragurijwe agatoragurijwe yego twasobanuye ibintu uko bitari kwibeshya bibone nayo mpamvu twaje gusaba imbabazi kubera ko tutashishoje yego twaribeshye twakoze amakosa duciye bugufi dusaba imbabazi buri munyarwanda wese kandi buri muntu wese ajya agira amakenga kugira ngo bino bigarasha bisazi ubusa bikuri ubusa bitazamwinjirira ako turaka kuko namaze kumenya yuko hari abantu benshi koko nje nandwo narinzi ko babikora ibyo ngo byo kubishyura bakagira icyo niba bihari koko mube maso kandi mushishoze igihugu cyawe kiragukeneye na uragikeneye yego niyo mpamvu rero ugomba kuba maso iki ni cyari cyo cyose ni kizaba impamvu yo gutera umugongo igihugu cyawe ngube inkunda mugayo bikigo ry'ubigicucu nk'ibi byo ndi nibigarasha byose so ni wenda nawe ushobora kugira icyo bivugaho ndi kugira ngo wenda uri icyo uribuze kubivugaho gatoya Jess kugira hari amwe mu mafoto nagiye mbona yabimye mu bigarasha nkatungurwa n'ingano yabo nkatungurwa ninuze kugira ngo wenda aze kugenda arebaho agira icyo agenera ubutumwa ibyo byondi hanyuma nidusturaze kugenda dushyiramo ayo mafoto kugira ngo unuzakibona hariho hose kiri kuvuga azamenye ko ari igicucu azamenye ko ari ikigoryi ibyo bavuga bitagambiriye icyiza ku gihugu ahubwo bigambiriye ikibi ku gihugu kandi dukeneye gukomeza kubaka igihugu cyacu duhabwe interinete kugira ngo tubashe gukora ibi ngibi bigere kuri YouTube cyangwa se bigere ku zindi mbuga nkoranyambaga nuko tuba dufite interinete ku giciro cyiza ibindi bihugu bigiye bitandukanye usanga ushobora kwa uploadinga video ifite gigabyte byiruka ya uploadinga iminsi 5 ibyo rero ni opportunity twebwe tubona nk'urubyiruko iteka niteka iyo tubikoresheje neza tubibasha kubibyaza umusaruro kuko hari benshi cyane batunzwe n'ibi ngibi si hano mu Rwanda gusa ahubwo ni ku isi yose igihe cyose twabikoresheje neza niyo mpamvu rero igihe habayemo ikosa hakabaho no kudashishoza ndetse no kudasobanukirwa nyuma wamara gusobanukirwa ugaca bugufi ugasaba imbabazi ababyakiriye nabi abo byakomerekeje abo umuryango ARG twese muri rusange abanyarwanda twongeye kubasaba imbabazi so nawe ushobora kugira icyo uvuga ku bigarasha nyuma Jessica akagenda ndebera ugatora Nje bigarasha ndabigaye kandi cyane nubwo batari mu Rwanda ariko rwarababyaye sibyo buryo uvukiye mu rugo ukaruhunga ukaruva mukagenda ni wowe mubi ntabwo umubyeyi wawe aba ari we mubi nta ukwirukanye ukagenda twebwe turi mu gihugu cy'amahoro cyiza dufite umutekano wuzuye dufite ubuyobozi bwiza umva njye bakoresheje amagambo navuze mu bagambanira igihugu gye sindimo sindimo habe na gato ibyo navuze nuko ntari nsobanukiwe nkabivuga ntabitekerejeho naho ARG ni umubyeyi tuzi ko abana yagiye irera
akenshi uburere bakuye muri ARG hanze y'ishuri bwarabafashije yego yabigishije kuba ababyeyi ibigisha kwita ku bandi ibigisha ibyiza byose nzi uko umuntu wese waciye muri ARG izisaha hagaze neza yego rero sinshyigikiye abantu bagenda batoragurizwa utwo babonye twose kugira ngo basebye igihugu cyacu ibyo bigarashe ibyo bikorye ibyo bicucu ibyo bigorye bitagira ubwenge ese niyo udatekereje ku byo uri kuvuga ntutekereze ku byo ushaka gukora nta nubwo wagirira impuhwe nawe wasize mu Rwanda ese abo wasize mu Rwanda bo ntago bafite impuhwe ku buryo wakwifuza ku igihugu cyagira amacakubiri turabiyamye mutekereze kabiri mwicare mwige kuko twebwe tubayeho neza kuba dusa gutya ni ukubera u Rwanda rw'amahoro yes Jessica ngira ngo uramutse urebye kuri telefone yawe nabonye hari kamwe mu dusaza navuga ko dusaziye ubusa twirirwa twiyandikisha ubugambo kuri Twitter bugiye butandukanye nabonye yaragize gushyafata aka video kawe n'akabandi bantu araduhuza ashyiraho ubugambo bwinshi cyane ariko nabonye ari byo ajya akunda kugira birababaje cyane kubona umusaza nk'uyu ngo nabonye ngo kuri Twitter yitwa ngo ni Jean Paul Nagara aho uzamubona hose uzamenye ko ari icyonde ngiye kintu navuga kuri uyu muntu birababaje gukuruga kurira ubusa ugasaza ugasazira ubusa birababaje kubona umuntu uzu Rwanda rwa kera akababona n'urwubu ari we wa mbere uteri nambwe kujya kuruvuga nabi birababaje u Rwanda rwa kera dufite aho twavuye dufite naho tugeze tuzi naho dushaka kugera imbere hacu sinzi impamvu rero umusaza nk'uyu ufite imvi mu mutwe umutwe we watandukanye n'ubwongo birababaje cyane uno kuvuga ngo umutwe we wakoze divorce n'ubwongo kuko yaba afite ubwongo mu mutwe we bitaratandukanye yakabaye atekereza neza impamvu ubona gutya nisi gutuvuta tukamfata nuko turi mu Rwanda rwiza ntago wabona umwanya wo kwisiga utariye ntiwabona umwanya wo kwisiga udafite umutekano ntiwabona umwanya wo kwisiga udafite ubuyobozi bwiza niyo mpamvu rero iki kigarasha gifite imvi mu mutwe imyaka ageze munsi yo kwanduranya imyaka ageze munsi yo gusaza nabi imyaka ageze munsi yo gukora ibintu bisebya abo yabyaye imyaka ageze munsi yo gusebya igihugu cye imyaka uyu muntu ageze mu niyo gushyira agapira hasi akavuga uti noneho aho bigeze navuze ibibi byinshi ku gihugu cyanjye reka none umvuge n'ibyiza narakosheje ndanaruhi ase bundi bibi bihari nibihe bundi babikuraho ibyo bavuga mbanza baryama bakarota bimukiye mu gihe muri bya bihugu by'intambara nta ntambara dufite iwacu dufite umutekano dufite amahoro niyo mpamvu nica aha ngaha ndi no kubivuga turi kumvikana ikindi kandi ni benshi hariho bita ngo ni Pascal Nizeyimana na Feliste Mwemayire ndahera kuri aka kana kumugira igiri ngo nimugire ne aka kana aka kantu wakana we koko igihe ugeze mu hari cyo gushyira amaboko hamwe n'abandi mugakorera igihugu cyababyaye hari cyo kujya hari ukavuga ibyiza by'igihugu cyawe hari cyo gushakisha imibereho koko n'ubundi kugira ngo utere imbere ubigihugezemo nicyo gufata ubucucu n'ururofa bwose n'urwangano no kubi bibi no gutesha agaciro igihugu cyakubyaye ntabwo ushobora kwicara ugatekereza ati igihugu cyarambyaye hari impamvu mama yambyariye mu gihugu cy'u Rwanda hari impamvu nisuka umunyarwanda reka mbe proud yabyo kandi nimba proud uvuge n'ibyiza by'igihugu cyawe hari impamvu igihugu cyawe wakivukiyemo umuyaganuze ngo ukujyane wari uruhinja urakuru ubaho ungana uko nguko Imana wagize ikakurindira i Rwanda nuko mu Rwanda hari umutekano ubwo amahirwe wagize yo kuba ugihumeka amahirwe wagize yo kuba waravutse ukabaho amahirwe uko wagize ugakuraho kugira ukuri rukuraho kugira ukure ukorera ibyiza igihugu cyawe ibukora n'Imana ntibikunda kuko ngo yirirwa handi gatahi Rwanda hari impamvu ari itaha uri gusebya igihugu Imana itahamu yirirwa handi gatahi Rwanda uzi impamvu ari hitaha buriya igihugu kitarimo amahoro yakirirwamo sibyo yakirirwamo ariko ntiyakiraramo
turikumvikana yakirirwa mariko ntiyakiraramo none rero nkubwiza ukuri mwana mutoya biragaragara kukiri na muto uri na gacucu mu mutwe nta nubwenge ufite nawe kuko yaba ufite ubwenge wakabaye ureba konsa ukareba kuyasa ukareba kuri yasa ukareba ko ubizisaha igihugu cyacu natwe kirimo imikorere kuko niba ukoze ibintu rimwe ukabikora kabiri ukabikora gatatu kane gatanu wakabaye waricaye ugatekereza ugashishoza ukavuga uti igihugu cyanjye biti ubundi igihugu cyanjye niki cyandutira igihugu cyanjye niki nahabwa cyandutira igihugu cyanjye ese ibyo naho ubundi narekeye niba naranabiriye nkabiruka yego noneho nkavuga igihugu cyanjye neza birabaje kubona umugore umugore ukuze wabizaye uvuga ururimi rw'ikinyarwanda mbyongerewe amuwa mbere mukuza akaprika ibintu akabyaprika akaprika uburyo ki akaba umuntu muri make ushaka gusubiza inyuma igihugu udanejejwe n'ubuyobozi dufite utanejejwe naho igihugu kigeze sibibabaje sibibabaje noneho yanabikora rimwe kabiri ntanabona ikosa urikumva ikibazo wenda gukosa bibaho ariko rimwe kabiri gatatu kane ukaba umuntu uhora atoragura ndakura hehe akomvuga ku Rwanda aho rarekereje agakosa gato kugira ngo ahite akizamukiraho sibibabaje yego tubamari mungenge rero turamahoro tumeze neza turatuje turi mu gihugu cyiza gifite umutekano n'ubumwe kindi ARG turayizi twayibayemo ibikorwa byayo byiza ni byinshi birivugira yego rero bamwe babyumvishe ukundi cyangwa se bakabyumva habayeho kudashishoza cyase tukabivuga mu buryo bubi mutubabarire mutubabarire twakoze amakosa niyo mpamvu twicaye ahangaha ndetse munatubabariye kuba hari amajwi yacu mwumvishe kuri biriya bintu yego biriya Jessica nanjye nsoza dusoza ikiganiro nakongera gusaba imbabazi abanyarwanda muri rusange by'umwihariko ku muryango ARG abo byakomerekeje ibyiza byanyu birivugira hari benshi mwagize abagabo hari benshi mwatumye babagore kuko nyuma y'ibihe bikomeye igihugu cyaciyemo hari benshi batigeze babasha kubyakira ariko mwarahabaye mugenda mubafasha kandi nta numwe mwigeze mwima ikaze niyo mpamvu twongera gusaba imbabazi kubera ko tutigeze dukora ubushakashatsi bwimitse dushishoza twongeye kubasaba imbabazi Jessica mu magambo makeya sinzi ubutumwa bwihariye ushobora kugenera by'umwihariko umuryango wa ARG mbere na mbere ndasaba imbabazi umuryango wa ARG nanabasaba imbabazi ku bw'amagambo amwe n'amwe yagiye atambuka kubera ikiganiro nakoze ibyanditswe ndetse n'ibyavuzwe nimbasaba imbabazi ibikorwa by'urukundo mukora turabizi ni byinshi ndetse bimwe biranivugira kandi rwose turabizi neza ko bigikomeje no gukorwa mutwihanganire mutubabarire kandi ikindi tubasezeranya ko bitazongera nyuma y'aha ngaha se na nyuma y'ikindi gihe runaka wenda mwatubabarira kwebwe ntago twizeye neza ko imbabazi tuzikwiye nicyo nshatse kuvuga ariko kuko tuzi ko umutima w'urukundo murawufite umutima w'imbabazi murawugira ubumuntu murawugendana twizeye neza ko mwatubabarira ariko ku giti cyacu twe tuzi neza ko ibyo twakoze ni bibi cyane mutubabarire rero ibyo kuvuga byo kurayirije byaba ari byinshi yego kandi byiza reka icyatuzanye hano ni ugusaba imbabazi wende igihe cy'ibyiza bya ARG nacyo kizageraho tuzabivuga byimbitse binarambuye ariko tubasabye imbabazi by'umwihariko abanyarwanda mwese byabangamiye Nasoni nawe yagira ubutumwa mu magambo make ashobora kugenera uwo muryango ndetse n'abanyarwanda muri rusange yewe nyine nanjye nari ngisaba imbabazi kuko ARG yaratureze niyo mpamvu abibwiraga yuko dushobora kuba twari dushyigikiye kwivaho ntibishoboka niyo mpamvu rero itagomba kuzima ntabwo tubishyigikiye pe ubutumwa nagenera abantu rwose twicaye aha ngaha kuko twaciye bugufi ngo mutubabarire
mwizina rya bagenzi banje twese uko turi ahanga tubasabye imbabazi mutubabare kandi turabyizeye kubwo umutima mwiza mugira n'umutima w'urukundo mutubabare tubasabye imbabazi kandi cyane n'igihugu muri rusange nacyo kitubabarire murakoze cyane nongeye kubashimira by'umwihariko nshimiye abakurikiye kino kiganiro kuva ku munota wa mbere kugera ku musozo kandi nsaba urubyiruko yuko buri muntu uwo ari we wese muzabona ugerageza kuzana ibitekerezo bishobora kubangamira igihugu muzamwamaganire kure kubera ko twifuza kubaka igihugu cyacu cyiza kigendera ku ndangagaciro kuri discipline ndetse twamagane inyangarwanda twivuye inyuma kandi tureke gutega amatwi ibitekerezo byazo kubera ko dushobora bamwe bashobora kubitega amatwi bikazarangira bumvishe ko ibyo bavuga ari ukuri ibanga rya mbere rero no kutabitega amatwi ahubwo kubera ko twamenye yuko bitatwifuriza icyiza tukabyamaganira kure reka nkomeze nshimire nivuye inyuma mvuga yuko kuba dufite umutekano kuba dufite ibikorwa remezo byinshi byiza mu gihugu ari byo bituma twebwe nk'urubyiruko twiteza imbere ngira ngo ba Jessica babivuze mwumvishe ko umwana w'imyaka 22 usakuriya ntangiye ndu umusore rwose w'igikwerere w'imyaka 25 usa neza kandi ubayeho neza ufite ubuzima bwiza kubera ko ndi mu gihugu cyiza ibyo byose rero twabigezeho kubera ubumwe gushyira hamwe ndetse no gutizanya imbaraga dufite internet nziza ibaze ko nka kino kiganiro dukoze gifite hafi minota 40 kiraza kugeraho mu gihe kitarenze minota 25 ni ibintu byiza abandi bavuze kandi reka dukomeze dushimire ubuyobozi n'igihugu muri rusange murakoze cyane.